Ahubwo babashinja ko mutaganiriza abana cyane cyane ku bijyanye n'imyororokere, cyane ku buzima bw'imyororokere. Wowe ujya ufata umwanya ukaganiriza umwana wawe ku buzima bw'imyororokere? Ndamuganiririza, ariko kubera viziyo turimo n'ubundi yageze hanze abona za porono zaciye ibintu, rero ugatuma abirarikiye akajya kubikora. Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Yes, reka nongere mbasuhuze kandi mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza cyane mwese mudukurikira umunsi ku munsi, mugakunda ibiganiro byacu tubagezaho. Ni Icyerekezo TV online, nitwa Venuste Habineza. Reka mbashimire cyane wamaze gukora subscribe, like, share and comment kugira ngo tubagezeho inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Nk'uko bisanzwe kandi mubizi, tugomba kubagera hose hagiye hatandukanye. So twamaze kugera ahantu, ariko twahasanze abaturage baraza kutubwira byinshi bigiye bitandukanye, batubwire ahariho ndetse batubwire n'icyo baje kuhakora, batusangize muri make amakuru yaho ndetse batubwire icyo barusha ahandi mu gihugu. Reka dutangiye kuri uyu mugabo dusanze hano atubwira ahariho ndetse muri rusange atubwire n'icyo ari kuhakora. Muraho neza? Muraho. Witwa nde? Nitwa Nzabihimana Bosco. Nzabihimana Bosco, utuye hagana hehe? Ntuye mu mudugudu wa Kabajogo, akagari ka Nyamugari, umurenge ni wa Gasaka. Hanyuma mu buzima busanzwe ubundi ukora iki? Njye mu buzima ndacuruza. Ucuruza iki? Ncuruza amakara n'amatungo y'inka. Yes, mu karere ka Nyamagabe ni hamwe mu hantu twavuga ko hafite amateka atandukanye, amateka azwi. Nyamagabe bavuga bati ahahoze hitwa ku Gikongoro, ni wabo batebo. Ayo mateka ubundi ateye ati? Nkuko bavugaga ngo Nyamagabe ngo ni wabo batebo, ibyo babyenderaga ku bintu bya kera, ariko siko ubu ngubu bikimeze. Ubu ngubu bimeze bite? Ubu ngubu ni abantu bashaka gukora biteza imbere, ntabwo kimeze nk'ibya kera. Amateka ya kera bagenda bayikuraho. Ariko ubundi ayo mateka ya kera twumva yabaye Nyamagabe ni amateka meza ateye, naho umuntu utayazi nimba hari ayuziho gerageza utuvungurire kuri make. Urabona kera abantu, urabona nanjye ntabwo ndi mukuru cyane kuko jye nafatira ku byo ngezeho. Kera abantu baho twumvaga ko ngo babohaga ibitebo, barasigajwe inyuma n'amateka, badashobora kugenda ngo babe bagera kure n'ibintu by'iterambere bitarabageraho. Ariko ubu ngubu kubera ibintu by'iterambere byabagezeho, na niyo mpamvu ubu ngubu bagenda bagerageza kwiteza imbere kugira ngo ibyo bakora nabo birusheho kubateza imbere kandi bakarushaho no gusirimuka bakamera neza. Nyamagabe ni kamwe mu karere kavuzwemo by'umwihariko ahahoze hitwa Gikongoro, kavuzwemo inzara. Iyo nzara ubundi yaterwaga n'iki? Ntabwo mwakoraga? Barakoraga, ariko kubera ubutaka bwashariraga ntago ibyo bateraga ntago byashoboraga kwera neza. Ariko kubera ko hagezeho amafumbire y'inyongeramisaruro, abantu bagerageje guhinga bakanagana, bagateramo n'amafumbire, ibintu bikera. Ubu ngubu Nyamagabe nta kibazo cy'inzara kigihari. Niki wasangiza abandi, niki wakwiratira abandi muri rusange, abandi bashobora kuba bava ahandi bakaza kureba Nyamagabe muri iyi myaka nyuma y'uko mwiswa batebo musigaye muri abatrebo, niki muratira abandi? Nk'ubu nk'inyamagabe ngira ngo hano mu isoko wabibonye, nk'ubu ngubu nta muntu washaka nk'imineke ngo ayibure, ibiryo urabona ko hano ibitoki ni byinshi, nk'umuntu asigaye yeza igitoki cyavamo nk'ibiro nka senkani, igihe kera bitashobokaga. Okay, yes, hari ikijyanye n'ubuzima rusange cyane cyane tubamo muri sosiyete. Muri ino minsi bari kuvuga bati abana b'abakobwa basa nkaho bananiranye ku bijyanye n'imyambarire. Ni iki kintu wambwira cyangwa se wabwira abadukurikiye ku bijyanye n'imyambarire y'abakobwa muri iyi minsi? Burya imyambarire y'abakobwa muri ino minsi ubundi kenshi biterwa n'umuntu urera nk'uwo mwana. Ubundi umwana ari uwawe nkanjye, nanjye narabyaye, ubundi kirazira kubona umwana asohotse yambaye nabi ukamureka akagenda umurebera. Uramuhamagara ukamukebura ukamubwira ngo ibyo bintu ntago bikwiye. Ariko iyo umuretse rimwe ashobora aragenda yagera hanze kubera ya myumvire y'abana, abandi bamubwira ngo wambaye neza, akumva ko kugira ngo uzabimukuremo biba bikugoye cyane. Ariko iyo wamufatiranije hakiri kare ukamubwira ko ibyo bintu yambaye bidakwiye indangagaciro y'abari b'Abanyarwanda, kenshi hari igihe yumva. Yego si uko hatari abandi bananiranye, ariko iyo umufatiye hafi arumva. Kuri wowe nk'umwana w'umukobwa wambaye nabi yaba yambaye ate? Mbo hari umukobwa wambaye nabi nyine nuko aba yambaye ibintu by'imenure agaragaza imibiri ye. Ubundi nta mwana w'umukobwa wakambara ijipo kenshi irenze hejuru y'amavi kuko batangiye kwambara nabi. Hari amakuru amaze iminsi asohotse avuga ko kuba umwana w'umukobwa yakwambara ijipo ngufi iyo bita mini nta kibazo byaba biteye. Nkawe yenda uri umubyeyi, icyo kintu uracyemeranwa kuba umwana w'umukobwa yakwambara mini nta kibazo? Oya, ntabwo ngiye tubyemerana. Kenshi niho hava bwa bushutsi bwa bushukanyi, ari bimwe nakubwiye mperaho nkubwira ngo umwana yasohotse yambaye nabi uri umubyeyi ukamurebera, burya ni bibi kabiri. Yatangiye kugeza wenda hepfo y'amavi gatoya, ejo baramubwira ngo yambaye neza, ejo ugasanga yashidutse yongeye yaciyemo yegeje cyangwa inda adodesheje nkaho yakwegeje hepfo gatoya, none ugasanga yegeje haruguru. Niho nyine usanga umwana yakomeje gukomeza agenda aba indara ngayo ngo. Hari icyo bagarukaho ku bijyanye n'uburere bw'abana muri ino minsi, bavuga ko bataye umuco. Nkawe nk'umubyeyi yenda ukurikije mu gihe cyawe nk'umwana tugeranyije n'ubu ngubu, icyo kintu nicyo koko? Mbo ntabwo ari bose, ntabwo navuga ngo abana bose b'Abanyarwanda cyangwa hano Nyamagabe bataye umuco. Ntabwo navuga ngo abana bose b'abakobwa b'Inyamagabe bataye umuco. Yego hariho abananiranye, cyane cyane ko bavuga ko nta muryango, ngo kera baravuga ngo nta muryango uri gitorya, ariko ntabwo abana bose b'abakobwa Nyamagabe bataye umuco. Wowe ku bwawe wumva umwana w'umukobwa yagashatse umugabo afite imyaka ingahe? Imyaka yemerwa n'amategeko nyine y'ubukure, imyaka wenda 22 kuzamura, nibwo ashobora kwihanganira ibindi bintu by'impinduka byaba mu rugo, kuko urugo rugira ibintu byinshi birugora. Ariko yagiye nibura yenda kuba akuze, nibura ari hejuru y'imyaka 21 n'ibiri gutyo, niho bashobora kwihanganira wenda ihangana ry'urugo. Yes, urakoze cyane. Murakoze namwe. Right, reka tuganire n'abandi nabo batubwire uko gahunda azimeze. Uraho neza? Amakuru? Ni meza. Witwa nde? Kubw'Imana Theogene. Hanyuma Theogene, tugusanze inaha ngaha niho mu rugo cyangwa uturuka he muri rusange? Mu rugo ni inaha. Inaha ni mu kahe kagari, mu buhe murenge, kugira ngo n'utahazi udukurikiye abe yamenya ahantu turi? Akagari ni Nyamugari, umudugudu ni Kabajogo, umurenge wa Gasaka. Hanyuma turi kugana ku bijyanye n'uburere bw'umwana w'umukobwa, by'umwihariko muri ino minsi baravuga ngo abana b'abakobwa barananiranye, icyo kintu nicyo? Nk'uko uriya mugabo yahoze abikubwira, barananiranye yego, ariko ntabwo ari bose. Nk'uko n'abahungu bananiranye, si abakobwa gusa, n'abahungu harimo abananiranye baretse amashuri. Nk'abana bakwiye kuba bari ku ishuri, ariko bari ku ishuri kandi ni abahungu, ntabwo ari abakobwa gusa bananiranye, ariko si bose. Hari ibijyanye n'imyambarire cyane cyane igaruka ku bakobwa, bavuga ko ari imyambarire idahwitse muri ino minsi. Kuri wowe umukobwa wambaye neza n'umukobwa wambaye gute? Ni umukobwa wambaye atagaragaza intege, agejeje hasi y'intege, niwe mukobwa wari umukobwa. Kuba yakwambara agaragaza intege se hari icyo wumva byakwica mu muco cyangwa se mu muryango? Mu muryango ubundi umukobwa wagejeje haruguru y'amavi, buriya bamwe akenshi bakunda kubita ngo ni indaya, kandi atari nayo. Ugasanga agaragaje mu muryango, ntagire umusore waza gutereta mu muryango avuga ati uriya mukobwa wawe yarananiranye yambara nabi, ninanamuzana nkamugira umugore azajya yambara kuriya nsebye. Ibyo bintu ntabwo ari byiza, umukobwa akwiye kwambara akikwiza nk'ababyeyi. Hari amakuru amaze iminsi yasohotse avuga ko kwambara imyenda migufi ku bana b'abakobwa nta kibazo biteye, ari uburenganzira bwabo. Nkawe icyo gitekerezo wagishyigikira? Ntabwo nagishyigikira, kuko niho bakura henshi. Iyo urebye intege, hari abakobwa baba bafite n'amarimo renda nk'umuhungu bwamura ati uriya mukobwa paka amubonye, akemera agashora n'amafaranga akaba yaramuye mu gihe akamutera inda mu bintu atari yiteguye. Ariko ya maguru wayamuhishe ntabwo abona uko akubona, wamuhishe yanda ntabwo abona ibyo bindi ari gushakaho, ahora afite amatsiko agashaka uburyo yenda yanaguteta akaba yanagukwa. Ariko wagiye kubimwereka uba wabimweretse akakubona vuba. Icyiza numva abakobwa bakwiye kujya bambara ibintu bikwiye bigera ku birenge. Urakoze cyane. Mubyeyi uraho neza? Niko ko mugenda se kandi mwari mwashukamirije none muri rukanse. Mubyeyi uraho? Yes, ababyeyi b'inaha ngaha byo biba bigoye kugira ngo bazatange amakuru, ariko byanze niko ntabwo ushaka kumvugisha? Ntabwo ushaka kumvugisha? Uramvugisha turi kuganira, ni ibintu bisanzwe, nta birenzeho, ni ibintu bisanzwe. Turi kuganira ku burere bw'umwana w'umukobwa muri iyi minsi, sibyo? Bavuga ko kuba umwana w'umukobwa yakwambara uko ashaka, cyane cyane imyenda migufi, biteza ikibazo. Nkawe nk'umubyeyi niko ubibona? Umukobwa iyo yambaye imyenda migufi ya burya bituma abagabo bagira irari. Iyo bagize irari rero bituma bamukorera ihohotera. Kwambara uko umuntu ashaka hari icyo bitwaye? Oya, ntabwo ari byiza. Ubundi umukobwa aba akwiriye kwambara kwikwiza. Umukobwa akambara imyenda miremire, atambaye imyenda migufi. Si imyenda migufi niyo iranga umukobwa. Hari amakuru avuga ko bagiye kubaha uburenganzira bakambara uko bashaka, wakwambara imyenda migufi, ibyo ni uburenganzira bwabo. Ubwo burenganzira ubona bidakwiye ko babubahereza? None se kubaha uburenganzira kwambara ubusa nibyo byiza? None se ntabwo bikwiye. Wowe ubona byagenda gute? Ubona bakwiye kwambara ibintu birebire, kibuze cyangwa ipantaro, ariko kwambara ubusa ntabwo ari byiza. Ariko njye ntabwo ndi kubyumva. Iyo uvuze kwambara ubusa ku mwana w'umukobwa aba yambaye iki? Akajipo kagera hano hejuru y'amavi. Akajipo kagera hejuru y'amavi ntabwo ari keza rero, ko yunamye ubona umubiri wose. Kubona umubiri wose se hari ikintu byatwara uwubonye? Ntabwo ari byiza, ntabwo ari byo, kuko bituma abagabo babararikira, ugasanga bateye inda bakiri na batoya. Ariko ibyo ngibyo ntabwo ngiye mbyumva. Abakera ko bambaraga inshabure, sibyo? Nta ugasanga yenda barakinga ku myanya y'imyibarukiro, ko nta kibazo byatezaga. Bya kera ntabwo mbizi igihe. Ariko abantu ba kera umenya ko batandukanye n'abubu. Batandukanye gute? Kera iyo bambaraga ishabure ntabwo umuhungu yatekerezaga umukobwa. Kera se barasambanaga. Reka da. Ariko ubu ngubu abantu baraharuzi, basigaye bavuka bazi igitsina cy'umukobwa n'icy'umuhungu. Kera ariko ubu kera ntabwo bari bazi igitsina cy'umukobwa n'icy'umuhungu. Ahubwo babashinja ko mutaganiriza abana cyane cyane ku bijyanye n'imyororokere, cyane ku buzima bw'imyororokere. Wowe ujya ufata umwanya ukaganiriza umwana wawe ku buzima bw'imyororokere? Ndamuganiririza, ariko kubera viziyo turimo, n'ubundi yageze hanze abona za porono zaciye ibintu rero ugatuma abirarikiye akajya kubikora. Ese icyo babashinja cyo kutaganiriza abana, wavuga imyanya myibarukiro mu mazina yayo uyibwira umwana wawe aka kanya? Rekata. Kubera iki? Mu isoko. Oya, reka tuvuge ko ari mu rugo. Ari mu rugo. Ari mu rugo wabimubwira? Je nabimubwira kuko turabiganira, niyo avuye ku ishuri turabiganira. Arambaza nk'ubushize yarambaje tese mama, nk'uyu mukobwa agiye mu mihango yambara igitambaro cyangwa yambara kotegisi, namwe ati byose arabyambara. Gusa urumva ntaramusobanurira. Aho se ubona ari iki gitera ubwo busambanyi cyane cyane mu bana b'abakobwa bakiri bato? Ni viziyo twinjiye. Viziyo tuyange se twongere dusubire inyuma? Ari ababyashobokaga ngo twongere dushyireho itegeko tubeho nk'abakera. Ni igihe cy'abami, tujye twambara inkanda, abantu nyine abakobwa basubire mu rukari bongere babohe. Ushatse kuvuga ko umuco wacitse? Ni umuco urimo uragendera. None urabona uriho. Kera ko mu myaka afite sinigeze mbyiruka mbona umukobwa wambaye ubusa mu bana b'iwacu. Ariko ubu ngubu umwana asigaye avuka yambaye ubusa, akura yambaye ubusa. Ni ikibazo. Urakoze cyane. Urakoze. Niko numvise hari ibyo uvuga batemera. Yes, abadamu b'inahanga bashobora kuba batazi kuganira. Niko abana batoya se turaza kuganira. Niko abadamu b'inahanga ntabwo mujya muganira. Mbwira ngo abadamu b'inahanga ntabwo mujya muganira. Turaganira. None kudashaka kunganiriza se. Ngwino hano nganiriza. Ngwino hano mbwire. Yeah. Ntabwo mujya muganira abadamu b'inaha. Ntese kutanganiriza. Kutanganiriza. Muratinya? Mutinya iki se? Mutinya abagabo? Wabyaranye n'iki? Wabyaranye n'iki? Wabyaranye n'iki nimba utinya umugabo? Najyanye n'umugabo. Byagenze gute rero? Kugira ngo mubyarane nimba mutinya byagenze bite? Uyu nguyu niwe uvuga, uyu niwe muyobozi w'isoko, uyu niwe muyobozi dufite isoko. Uravuze ngo utinya abagabo kandi warabyaye, wabyaranye n'iki? N'umugabo, nabyaranye n'umugabo. Mwahuriye he? Twahuriye he? Mwahuriye kugira ngo mubyarane? Abantu se bahurira he? Twari duturanye. Ariko uracyamutinya? N'ubu uracyatinya abagabo? Ubwo se bigenda bite? Abanza iyo ugiye kubikora uzimya itara. Oya ndaricana. Kandi utinya umugabo? Ese umutinyira iki? Abagabo ni babi? Nawe ndi kugutinya pe. Abagabo ni babi. Oya ntabwo ari babi. Warabyaye? Ufite umwana ungana gute? Ufite umwana ungana gute? Mukuru. Ni umukobwa ni umuhungu? Ni umuhungu. Okay, ndagira ngo umbwire. Ujya utekereza ku kintu kijyanye n'imyororokere ku bana? Ndagitekereza. Baracyari bato. Baracyari bato. Hari umuntu se wigeze ukubwira nibura ku bijyanye n'imyanya myibarukiro akayivuga mu mazina ukiri umukobwa? Reka reka. Nta muntu wigeze abimbwira. Ntabyo nzi. Ngaho tubwire ku bijyanye n'imyambarire y'abakobwa mw'iyi minsi uyibona ute? Imyambarire y'abakobwa mw'ino minsi uyibona ute? Nese ko gukunda bitandukanye, icyo umuntu yambaye wasanga aricyo kiba kimunyuze. Wowe wumva wanyurwa n'iki? Icyo naba nambaye kikambera. Ukuvuga ngo wowe wakwiyambarira mini, wakwiyambarira ikanzu nta kibazo? Nta kibazo. Imyemerere yanjye ibinyemerera ntacyo. Ubwo ku myemerere gute? Ntabwo nsobanukiwe n'ibijyanye n'imyemerere kuvuga. Ushobora kuba nemera ibigufi cyangwa ibirebire. Wowe wemera iki? Nemera ibirebire uko nambaye, nibi nemera nyine. Utekereza iki rero ku bambara ibigufi? Ni ubushake bwabo. Urabikwiriye se? Biterwa n'igihe umuntu arimo. Okay, aho wambwiye ngo yitwa? Nitwa Uwimana Jeanne. Uwimana Chantal. Uwimana Jeanne. Jeanne koko utinya abagabo wari batinya kuvugisha. Yes, all right. Reka warimo museka, reka nawe tuvugane to. Kandi warimo museka. Urimo uramuseka warangiza ukamusunika. Niko. Urimo uramuseka warangiza ukirukanka. Umuntu ujijutse dufite nyine buretse gufata amajwi. Nawe ni kubufata. Umuntu ujijutse dufite n'uyu nakubwira. Ako ndabona murusha kujijuka kuko umuntu ufite isaha yo gukira yabashijutse. Wowe ndabona umukuriye, reka twiganirire. Ngo bimeze bite? Ngewe. Niko wewe ngo bimeze bite? Ngewe. Nge nta kintu ndi kumenya pe. Nta kintu ndi kumenya. Wowe urakuze ndagira ngo tugire inama. Sibyo? Dore bari abana b'abakobwa bari kubashinja ingeso mbi. Koko barazifite muri iyi minsi? Yenda haba harimo abazifite n'abatazifite. Wowe ubibona ute? Ngewe nge mba mu cyaro nabo mbona abazifite mu cyaro nta bakunda kugira ingeso mbi. Mu cyaro utuyemo ni icyagana he? Hari hepfo. Hepfo hariya. Hitwa ngo iki? Ingiryi. Ingiryi nta bakobwa babyariye mu rugo bahaba? Barahaba. Aha byagenze bite? Baba bagiye mu kazi Kigali bakaza batwite cyangwa bahetse. Ese simwe ababyeyi mu bitera bituma baturuka mu rugo nta burere bafite bagera Kigali bakabashuka? Babayereka utuntu twiza nkuvuyeyo akaza bereka utuntu twiza akaza bereka akambaro keza yabonye. Mbese akagenda na wamujyanye yamujyana akazagaruka yanamujyanye ari umwana wo mu rugo mwiza akazagaruka atwite. Ariko ndagira ngo tuganire ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere cyane cyane ku bakobwa. Uwo mukobwa wambaye neza n'uwambaye gute? N'uwambaye imyenda irenga ku mavi igera munsi y'amavi. Basi nagenda agaragaza amavi cyangwa mu ntege. N'uba yambaye neza. Wabigaragaza se hari ikibazo? Wabigaragaza hari ikibazo? Yenda birashoboka nimba nta kibazo ariko nkatwe abantu bakuru Tuba tubona ko umukobwa wambaye ari uwikwije, yenda wambaye imyenda ukabona yuko atambaye ibimwambika ubusa. Byose byateza ikihe kibazo kuba yakwambara uko ashaka? Wenda birashoboka, ariko nko mu gihe cyacu ntabwo batwemereraga kwambara ibintu bigera hejuru y'intege. Ese kuba wakwambara ibintu bigeze hejuru y'intege mu gihe cyanyu wenda icyo byari kubatwara? Mbere ntabwo bari kubyemera. Ntabwo bari kubyemera. Ese koko abakobwa b'ino minsi barananiranye? Nyine iyo urebye usanga abagenda bajya nko mu mujyi bagaruka badashoboye iby'iwabo mu cyaro, yarangiza ahitamo kujya kuba umunyamujyi nyine. Ngo uburere buke bafite ni mwebwe ababyeyi buturukaho? Twebwe ababyeyi tugerageza buryo ki kubwira umwana w'umukobwa yuko agomba kwiyubaha, akagerageza buryo ki agomba kwiyubaha byanze bikunze, agategereza Imana ikazamufasha. Abenshi muri abo bagategereza Imana ikabafasha kuko bakabona umugabo. Burya umukobwa yamaze kubona umugabo, ukagira Imana akabona umugabo ushaka kubaka n'umukobwa ashaka kubaka, biba ari mahire, nta kindi kibazo kiba gihari. Ariko ndagira ngo mbwire, kugira ngo umukobwa wumve ko yakagombye gushinga urugo yakabaye afite imyaka ingahe? Guhera kuri 22 kuzamura. Niyo myaka iba yemewe, natwe ababyeyi niyo twemera. Burya iyo umwana w'umukobwa agiye ataruzuza iyo myaka natwe ntabwo bidushimisha. Kuko kenshi na kenshi yagiye ashobora kugenda atakubaka, bakavana n'ubundi yagiye ari umwana ngo ntabwo yarashoboye kubaka. Kandi iyo umwana agiye agahita agaruka ntabwo umubyeyi bimushimisha. Gutinda gushaka ntibishobora kuba intandaro yo kuba yanabyarira no mu rugo? Gutinda nyine ntabwo nanone umuntu aba yifuza ko umukobwa yatinda gushaka. Biba bishaka yuko byibuze umwana w'umukobwa nimba ageze muri iyo myaka yo gushaka, kenshi na kenshi agahita abona umufasha. Urakoze cyane. Kandi nanone dukunda gusengera abana bacu kugira ngo byibuze nabona umufasha bazabe mu rugo, baba amahoro, batunge batunganirwe, byibuze abe kutwarwa n'ibintu by'iraha cyangwa batwarwe n'ibintu by'isi usange bananiranye. Byibuze ugasanga barubaka, iyo bubatse wumva ari ibintu byiza, nawe umubyeyi yumva bigushimishije. Niyo umwana w'umuturanyi wawe yubatse ukamuhita ugasanga arubatse, arabyaye, agize nyine amahirwe yo kubyara, wumva bigushimishije, nawe ukabatura ni wa mukobwa wo kwa runaka wanahinguka akakwakira ati uyu ni umuturanyi w'iwacu. Burya umukobwa yagiye ahantu kenshi niyavuye nk'inanga akajya nk'epfiriya, yenda urabona hagiye higiyeyo, iyo uhagiye ukagenda uhamusanga agufata nkaho uri mwene nyina cyangwa uri mama we, cyangwa uri umuhungu akagufata nkaho uri musaza akakwakira. Niyo mpamvu tuba twifuza yuko umwana w'umukobwa byanze bikunze atabyarira iwabo ahubwo yakubaka. Ariko se ingo z'ubu ziri kubaka ubu ngubu ngo ntago ziri kuramba, ni ukubera iki? Natwe nyine biratuyobera, biratubabaza nk'ababyeyi, tuba dushaka yuko ingo z'ubu byibuze abana yashaka agahita yubaka pe, kuko yagarutse ntabwo bitunezeza, biratubabaza. Murakoze cyane. Yego namwe murakoze. Reka nshimire cyane abaturage bo mu karere ka Nyamagabe bemeye kuduhereza ikiganiro. Ni topic nyinshi zitandukanye tuba tugenda tubaganiriza kugira ngo tumenye ubuzima bwa buri munsi. Twaba tuganira ku bijyanye n'ubuzima bw'umwana w'umukobwa, ariko by'umwihariko tureba ku bijyanye n'imyambarire. Ese ni iki kigomba gukorwa? Ni gute umwana w'umukobwa agomba kuba yambaye? Ni gute agomba kwitwara muri sosiyete? Ni gute agomba kubaka urugo rwe mu gihe iminsi cyangwa se imyaka yo kubaka igeze? Nshimira cyane wowe udukurikira umunsi ku munsi. Nitwa Venuste Habineza, mbahoza ku mutima.